Imana ibaha umugisha. Amen. Tubumbure Bibiliya zacu mu gitabo cy'Abagalatiya ibice bitandatu umurongo wa kabiri. Urwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya ibice bitandatu umurongo wa kabiri. Turasoma ibyanditswe bike ariko turavuga ibyanditswe byinshi. Turasoma bibiri byonyine kugira ngo tucunguze uburyo umwete ariko ndaguteguje hakiri kare turavuga ibyanditswe byinshi bituma dusobanukirwa neza icyo tugiye kuganira kuri uyu munsi. Ijambo tugiye kuganira riravuga ngo kwizera kuzima, kwizera kubaho, kwizera kuzima. Iyo tuvuze kwizera kuzima nuko ari no kwizera gupfuye cyangwa nuko ari no kwizera kurwaye, nuko ari no kwizera kurembye, ariko turavuga kwizera kufite ubuzima, kwizera nyako, kwizera guhamye. Abagalatiya rero ibice bibiri umurongo wa kabiri haranditse ngo bitandatu mbabarire umurongo wa kabiri haranditse ngo mwakirane ibibaremerera kugira ngo abe ariko musohoza amategeko ya Kristo. Subiremo, mwakirane ibibaremerera kugira ngo abe ariko musohoza amategeko ya Kristo. Nuwo wonyine umurongo, mwakirane ibibaremerera kugira ngo abe ariko musohoza amategeko yande ya Kristo. Reka dusome nanone ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana ibice 12:4 dore ku murongo wa 15. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana ni Yesu wabuvuze. Yohana arabwandika ibice 12 dore ku murongo wa 15. Twagezeyo, ndagira ngo tugereyo twese rwose. Twagezeyo, Imana ibaho umugisha. Nimunkunda muzitondera amategeko yanjye, nanjye nzasaba Data nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose. Imana ishimwe cyane. Munyemere dusimbuke kugira ngo twongere aho ngaho nyine 14 dusimbukire ku murongo wa 21. Haranditse ngo ufite amatwi ya ufite amategeko yanjye akayitondera niwe ugira gute? Niwe unkunda, kandi unkunda azakundwa na Data, nanjye nzamukunda ngire gute? Mwiyereke. Imana ishimwe. Munyemere dusome dusubiremo kandi 15:16-21. Nimunkunda muzitondera amategeko yanjye, nanjye nzasaba Data nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose. 21, ufite amategeko yanjye akayitondera niwe ugira gute? Niwe unkunda. Imana ishimwe, kandi unkunda azakundwa na Data, nanjye nzamukunda ngire gute? Mwiyereke. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Haleluya. Nabasabye ikintu cyoroshye munsubize gusa. Imana ishimwe cyane. Aha. Tugiye kuganira ku ijambo rivuga kwizera kuzima, kwizera gufite ubuzima, kwizera kutarwaye, kwizera nyako. Amen. Mu by'ukuri nta muntu udafite kwizera. Nta muntu n'umwe utagira kwizera. Ahubwo kugenda kurutana degree cyangwa inzego. Hari ukwizera kwibanze, hari ukwizera udatekerezaho, hari ukwizera kukugize, hari n'ukwizera kwisumbuyeho. Aho ngeza, kwizera nibura twagushyira mu nzego enye. Hari ukwizera twita naturel, kwizera gusanzwe. Ndabaha urugero. Ejo mbere yuko uyu munsi ugera, bamwe muri mwebwe barabyutse bamesa imyenda, barabyutse baritegura, baravuga ngo ejo tuzajya mu materaniro. Ninde wababwiye se ko uyu munsi mwari kuhageza? Ni ukwizera. Yego. Iyo umuntu avuga, iyo umuntu afata isuka akajya mu murima agahinga agatera ibishyimbo, ariko meteo cya kigo gishinzwe iteganyagihe buri munsi, n'ejo nakiriye message kitubwira ngo uyu munsi ejo kujya ku itariki ya 11 ikirere cy'u Rwanda kizaba kirimo imvura nyinshi n'imiyaga, bakagenda banabipima. Ariko nubwo bimese bityo, nta namwe bandika ngo ntimukajye guhinga. Ni ukuvuga ngo nubwo ikirere gihinduka, nubwo ibihe byahinduka, ntabwo bitubuza gukora icyo twakagombye gukora. Ninde ubwira umuhinzi yuko agomba guhinga kandi bikagira gute? Bikazera. Nubwo byaba byararumbye mu mwaka ushize, uyu mwaka ntibikubuza kuvuga ngo ho bizagenda neza. Uko ni ukwizera gusanzwe, uko ni ukwizera naturel. Imana ishimwe cyane. Amen. Urubyiruko, nubwo hari abantu uzi ko batsinzwe mu ishuri,
babuze diplome bagiye barata wowe nta kikubuza kwiga niyo waba ariyo wabaye wa nyuma mu ishuri ufite kwizera ko amashuri uzayarangiza amen nubwo tuzi ko ubushomeri bugenda bwiyongera abarangiza kaminuza batabona akazi ntibikubuza kwiga no guhorana icyizere kuzabona akazi wowe ninde wabikubwiye uko nukwizera amen amen nubwo waba papa na mama wawe baratandukanye bara divorce ntago bikubuza gukunda no kwizera urugo rwiza kandi aho wakuriye utarabibonye ibyo se ikibitera niki nukwizera kwizera rero kubamo inzego zitandukanye kuko atari ko ngiye kwigisha cyane muri ubwo buryo ahubwo nshaka kwigisha kwizera kuzima ndashaka kuvuga ngo kwizera ni inkingi y'ingenzi ni inkingi dukeneweho ni inkingi y'ukuri yadufasha imana ishimwe cyane inkingi ntayegayezwa muri ubu buzima bwacu bw'umwuka umwanditsi wandikiye abaheburayo yaravuze ngo ntibishoboka ntabwo ari ngewe ntibishoboka yuko umuntu udafite kwizera yanezeza imana ntibishoboka ntabwo yavuze ngo ntibishoboka ko umuntu utiyiriza cyane atanezeza imana ahubwo icy'ingenzi nuko ikintu cyose ukora ugomba kugikorana kwizera kuko kwizera nicyo cyonyine gikora ku mutima w'imana amen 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 mu kinyejana cya 19 iki turimo mu myaka y'igihumbi kimwe 1960 na havumbutse ubuhanga abahanga bahagurukije ibintu baravuga ngo iyi si yahereye kera yenda ho gato batangira theory cyangwa se ibitekerezo byo kuvuga ko Imana itaremye ahubwo habaye ihinduka ry'ibintu ibintu bizabizaye ibindi bintu eh bakavuga muri 60 rero nakangahe no bavuze hari cyo bise ngo ni big bang ibi tureba ngo byaturitse mwiturika eh kandi ryo turika ryavuye mu tuntu duto udashobora kurebesha amaso utwo tuntu duto kutwa turishimika tw'ubutabire ngo niko twavuye mwiturika hanyuma iturika riva mwisi ngo isanzure rigenda ryiyongera abahanga barabyemera umuntu wize nyawe agomba kuba yemera iyo theory kuvuga ko imana yaremye ni ubucucu ariko bibiliya tubwira ngo kwizera niko kutumenyesha yuko isi yaremwe n'ijambo ry'imana haleluya bibiliya tubwira ngo kukwizera wese akwiye kwizera yuko imana iriho yarangiza ikagororera abayishaka niyo mpamvu muri ya minsi irindwi nuzaze wiringiye inzara oya nuzaze wiringiye amavi oya nuzaze wiringiye iminsi oya ahubwo ibyo ni discipline ni inzira ni uburyo gusa tunyuramo twegera imana haleluya ariko dore igikora ku mutima w'imana dore ikintu imana ibona ikavuga ngo sinihangana niyo tuyikozaho kwizera kandi kwizera ni ukwemera ko iriho yarangiza ikagororera abayisha kwizera niko kutubwira ngo ibyo tureba bizaturutse mu bitagaragara amen amen mu bintu ngo bitazapfa bihuje na rimwe ngo ni siyanse no kwizera ntuzigere na rimwe ushaka guhuza shimi fizike matematike metafizike ushake kubihuza no kwizera ntibihura kubera iki kwizera ko kuratubwira ngo ibyo ureba ibyo ushingiraho kuko abize baravuga ngo siyanse ngo ni uburyo butuma ibintu mbega ngo ntihabamo kwibeshya siyanse ntiyibeshya ni igaragaza ibintu uko byakagombye kuba bimeze ariko kwizera ko kurakubwira ngo nibyo ureba nibyo wize byakomotse mu bitagaragara imana ishimwe cyane haleluya kwizera kuzima Pawulo rero uko kwizera ntashatse gutindaho wandikiye abaheburayo uzasoma icyo gice abegeranya bibiliya bakagerageza kuyivuga ibigwi baravuga ngo igitabo cy'abaheburayo ngo ubundi wakakise igitabo cyo kwizera intambara yo kwizera igitabo cy'intwari zo kwizera uyu mwanditsi we wanditse iki gitabo yaravuze ngo kwizera ubundi ni iki bibiliya ijambo ry'imana yakoresheje ikinyarwanda cyoroshye yaravuze ngo kwizera ngo ni ukwemera ngo yuko umaze guhabwa ibyo wiringiye kuzabona mu yandi magambo tuyasesenguye kwizera ni iki ni ukwemera icya kabiri iki kumaze guhabwa ibihese ibintu wamaze wowe kwiringira kuzagira gute kuzabona mu yandi magambo hari amagambo abiri akomeye icya irya mbere ni ukwizera hanyuma hakazamo irindi jambo rikomeye ryitwa ibiziringiro
ibyiringiro ntibijyanye na rimwe, ntibijya bivugwa na rimwe uyu munsi. Ibyiringiro bifatanye n'ahazaza. Kwizera rero ni ukubaho mu byiringiro uyu munsi. Haleluya, haleluya. Iyo uvuze ngo ndizera ubundi, ni nko kuvuga ngo mbaye ahazaza. Umuntu wizera ni umuntu ubaho muri future, muri present. Mbivuze neza? Kwizera ni ukubaho ahazaza h'uyu munsi. Amen, amen, amen. Yesu yaguhaye agaciro kwizera, yaguhaye agaciro ku buryo abigishwa bigeze kumwegera ntibamubwira ngo mwigishe twigishe gukora ibitangaza nkawe, mwigishe twigishe gusenga nkawe. Baramubwiye ngo mwigishe uwo kabyarawe twongerere kwizera. Nawe aba excited, aranezerwa cyane, arababwira ati wow, iyo muza kugira kwizera kungana n'akabuto ka sinapi mu Rwanda ntagahari, ntagahari. Ako kabuto mu Rwanda ntitugafite. Akabuto ka sinapi ni gato gato gato, bibiliya tubwira ngo ni gato nyuma y'izindi mbuto zose. Ngo mwagira kwizera kungana n'ako kabuto, aravuga ngo mwabwira imisozi igakurwa hayo, mwabwira imisozi igakurwa hayo. Imana ishimwe cyane. Somira ijambo nagezeho mbwira Yesu, ariko nawe ntugakabye vraiment, uradukabiriza. Urabona uko kwizera ntako dufite kweri, uko kwizera ntako. Nsanga uko ngenda nkura, nsanga ahubwo yarakigize kibuto cyavuka. Akabuto ka sinapi yakagize kanini ku buryo wakageranya n'ikibuto cyavuka. Nta kwizera tugira. Kwizera ku bukwizera, Imana ishimwe cyane. Kwizera ku bukwizera. Iyo watangiye kubaho mu byo wiringiye kuzabona uyu munsi. Amen, amen. Rimwe hari umwana w'umukobwa utazibagirana, ni inkuru yanditswe muri za Suwede. Bigeze kumara igihe barabuze imvura, inzara yarateye, noneho ngo itorero rihamagara abantu gusenga, iravuga ngo abakristo muzaze gusenga, nyabuna muzaze dusenge, dutakambira Imana iduhe imvura. Umwana w'imyaka icumi w'umukobwa aje gusenga, aza yitwaje umutaka. Baramureba baramuseka ati ugiye n'umutaka nta mvura, hatari ko tugiye kuyisaba, ndatinya konga nza kugaruka yaguye ikanyagira. Ngo bakagenda bamuseka, nyamara kugwa kwizera kwe ngo iwo munsi nyine, uwo munsi imvura yaraguye, ngo niwe wenyine utanyagiwe. Kwizera rero ntabwo ari ukubivuga, ni ukubaho mu byo wizeye, mu byo wiringiye kuzagira gute kuzaba. Icyo nicyo bita kwizera. Amen, amen. Hari kwizera, nzagaruka ubutaha, ndashaka kuvuga kwizera kuzima kuko ntabwo ari ubwa nyuma kameme. Hari umuntu witwa Ronaldo, muramuzi? Bareba umupira, muramuzi Ronaldo? Kameme abagabo hano mwaba mumujije isoni. Ronaldo Cristiano, n'abadamu yenda ntibamuzi, ariko kameme baramwumva. Muramuzi Ronaldo? Ronaldo iwabo barabakene cyane, ntabwo ari njye ubivuze, nawe arabyivugira, barabakenye. Nyina yanditse igitabo, nyina umubyara yandika igitabo kuri Ronaldo, avuga uburyo yashatse gukuramo inda ye. Yamutwitse atabishaka, amutwita ari impanuka, ngo agira stress, agira depression, agira ihungabana rikomotse ku gutwita umwana adakeneye. Barabakene, babakene n'abandi bakene bita abakene. Abo bakene murabazi? Ubundi hari abakene, nanze kuvuga rya rindi ribi rirenze. Abakene ku buryo n'abandi bakene babona namwe muri abakene. Papa wa Ronaldo akaba umusinzi ruharwa. Burya Ronaldo yize amashuri anabanza yonyine, ane yonyine abanza. Hanyuma akivuka, nyina kuko yamukuyemo inshuro umunani, byanga kuvamo. Inshuro umunani yica umwana we, yanga gupfa. Aravuga ati iki cyana nikivuke nta kundi. Uranyumva neza? Bakurira muri ubwo bukene. Burya ntanywa inzoga atari uko yakiriye Yesu, ngo kubera ukuntu yabonye se arimbwa kubera inzoga. Mu gihe muri ubwo bukene n'ibyo byose, aravuga ngo sinzanywa inzoga kuko data ntacyo yatumariye, kandi yarashoboye kugira icyo akora, akururwa muri ubwo bukene. Mu gihe nyina rero yamureraga, kuko n'ubundi yaramwishe ntiyapfa, yamureze abura uko agira, Ronaldo akajya amubwira ngo njyewe nzabakura mu bukene. Nyina akamubwira ati rega nta mutima uba mwora umwana wanjye, nuko abana nyina uko mutekereza atoya, iyo nirebye njyewe numva nzaba umukire. Nyina atese umukire ukubireba muri iki giturage cya Portugal, uzaba umukire ubivanye hehe? Ngo akura nicyo cyizere, ngo yiyumvamo yuko ari we wavutse ari umucunguzi. Nyina yandika icyo gitabo rero yari mbabwire ngo Ronaldo ntabwo ari umukire, ni umukire cyane. Ibyo mvuze birumvikana? Hari abakire n'abakire cyane, nk'uko hari abakene abandi bakene bita abakene, hari n'abakire abandi bakire bita abakire. Hari abakire b'abakire. Ronaldo
namwe muramuzi kameme numukire kubera iki ntiyize uyu munsi akoresha abadokteri yizane harabashinzwe kumubarira imari nabandi nabandi sinarinje kukubwira gukira icyo naje kuvuga hari ukwizera kwa gatatu umuntu yiyumvamo nabadakijijwe bagira akiyumvamo imana ishimwe cyane akavuga ndumva bizagenda gutya ah kamema batazi Ronaldo bazi Messi Messi mwamuzi Messi burya yakoze mu kabare akuropa yarakoropye mu kabare yarakorobye babantu baba serveur bajyana ibyo kurya bashiriye abantu ariko nawe yaravugaga ngo yiyumvagamo burya ni igitangaza uyu munsi niwe mukinnyi uhenze ku isi ariko se yamutangiye ubuntu ngo kugira ngo bazamuhereze imiti ituma imisemburo y'abamukuru abamuremure burya yarafite ikibazo cyenda kuba nk'ubukuri amutangira ubusabwa ati ahari bazamuvuza ye kubingwingira none uyu munsi niwe gitangaza isi yigeze kumenya mu mupira w'amaguru cuti yanyu habaho kwizera umuntu yiyumvamo hari kwizera rero kwa kane ariko kwizera kaminuza ni ukwizera bera abafite ni ukwizera ko muri Kristo Yesu ni ukwizera gutanga ikintu isi datanga ni ukwizera kuvuga ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana abo ntibazabona ubushake bw'umugabo ntibazarwa n'amaraso ahubwo bazabwe n'Imana ubwayo Imana ishimwe cyane uko kwizera ko gutanga ikintu isi datanga kwitwa ubugingo buhoraho amen amen umvise kwizera karundura urumva abamwe bariziye baba bakire abandi bariziye baba miliyoneri nkuko nabivuze umuntu yiyumvamo ugasanga umwana yigize ishano mu banda aho rabategeka iyo avuga avuga gira ngo eh akuye umwana azakungura wariyumvamo kuba umuyobozi yego ugasanga umwana iteka wamukora ku mutwe ati ntunkore hano hari haba ubwenge kora hano gutya kora hano ntugakora hano nukwangize utazavaho nahakomeretsa hano hari ikintu kizavamo igihugu kiragitegereje wamureba ukabona nk'ibyo bivana hehe abivana mu kwizera icyo nise kwizera naturel ariko kwisumbuyeho ariko hari ukundi kwizera Imana yadushyiriyeho nuwizera Kristo Yesu uwo nguwo bibiri tubwira ngo uko kwizera kuratubwira ngo na nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima amen amen abo ba millionaire babijya ikintu hari wambwiye ngo ni inshuti yanjye yarambwiye ngo ikintu kibi numukire ngo numukire paraporo yanjye yabirumvikana numukire ugereranije nanjye ngiyo murebye mbona ari umukire yarambwiye ngo ikintu kibi yumvise kibi ngo nuko yarushijeho kugira amafaranga ngo yumva babazwa nuko azapfa Imana ishimwe cyane Imana ishimwe ibyo nabivuze wabyumvise abakiri yo byongera amafaranga barushaho kugira ubwoba bwo kuzapfa byarantangaje arakijijwe ni inshuti yanjye andusha nk'imyaka itari myinshi si myinshi rwose harambwiye ati pastor ati hari ikintu kimwe numva kibi ati se kubera iki yaragowe kandi burya amafaranga tuyabona twakubititse ati none ubu ngubu nabonye kapito ni yanjye n'Imana ihimbazwe nise nanga ati nta ujya yavuga ntukabaze ibizo niho kubaza umugore imyaka ntukabaze ibizo ati gusa ni myinshi araho atuni kaputo ati wayabonye ati ariko hari ikintu kimwe niyumvisemo ati kiye nuko iyo ndushaho kuyagwiza numva ko nzapfa birambabaza urabona iyo urushaho kuyabona abaganga barakubwira ati ntukarye inyama z'umutuku kandi nicyo kintu wari urakariye kuruta ibindi taho nzayabonera nzaryizokeje ngizitetse hanyuma 40 yagira ati niwibeshe ukarenze ebyiri amavi ntazaba kigenda nuko abantu bapfa kwisi kwizera gushobora kuduha ibyo abandi badafite hano mwisi ariko kwizera ko muri Kristo Yesu kuduhereza ikintu isi dashobora gutanga kivuga ngo iki hari iziringiro nyuma y'ubu buzima Imana ishimwe cyane gupfa si iherezo ry'ubuzima gupfa ni itangiriro ry'ubuzima uko kwizera kuratubwira ngo ubu ngubu turi mu myitozo yo kubaho Imana ishimwe cyane ntabwo turabaho yobu yaravuze ngo hari ikintu kibi yabonye ngo umuntu wese wazawe n'umugore arama igihe gito ikibabaje kandi ngo cyuzuyemo umuruho arama igihe gito kandi cyuzuyemo umuruho mwari babona iyo tugiye gushyingura buri muntu wese tumushakaho impamvu yagatumye adapfa buri wese dushaka impamvu yo gusobanurira abantu tugomba kubabara kandi iyo mpamvu igasobanura uburyo atakagombye gupfa nk'ubu ngubu njyewe nitabize Imana mwavuga ati yari umugore
umugabo ugezeje utangiye kubijigisha. Yari umugabo w'igikwerere, mon frère. Uzi ko yari afite utwana tubiri, ubusa dusigende. Uranyumva? Uwisumbuyeho kuri njyewe. Atuzi ko abana be yarabigishije. Uzi ko yararangije kubigisha. Nawe yarageze igihe cyo kuryoherwa. Uwo nawe asagejeje igihe. Reka rero batangiye kugira buzukuru. Aturabizi abana be barababaye vraiment. Uzi impamvu bari batangiye kumwitaho kukuriya mu bisenge. Yarabababaranye. Ubusagi yate ko ari cyo gihe cyo kurya matunda nawe arihuse. Buri wese yagiye abategejeje igihe. Siyo mpamvu uzarebe baduhamagaye ngo mama wanjye yapfuye ngo inkuru ibabaye ngo imbabaje ngo mama wanjye ngo yaruhutse. Ubikubwiye ukibaza ati se niwe wapfuye cyangwa ni nyina kuko nawe ubwarashaje. Ati ni mama. Burya se waruki mufite ati cyane. Nyine bya Kinyarwanda ukavuga ati oh sorry ariko ku mutima ati se muravuga mama yapfuye nyina ni nyina nyina. Ni nyina nyina. Kandi yajya kumuvuga ati yaratubabaranye yaduhunganye gahunge yatwarababaranye mushiha ukutazi uzi ukuntu ya mukecuru yarakomeye yarababaye gusa none yarakwiye kugumaho tukajya tumwitaho nta n'umwe ugenda kwije igihe twese turakenyuka twese niyo mpamvu Yesu haleluya ubu buzima turimo ni kaeshofuma mbere y'umukino nyabuno tuzabuvamo tujye mu bundi buzima aho tuzaba na gusaza na stress yababawe na gihombo na cyunguko na kugumirwa na kubura urubyaro na gusaza tuzabaho ubuzima buri ahaho ni mu myitozo gusa. Amen. Je mu nabwiye urubyiruko urabona uyu muntu ari umusore. Abazi ko ntacyo azaba. Uyu muntu ari umujene. Uru rubyiruko wambara ugatebeza. Muzari abantu bakuru nibakunda gutebeza. Nibitebezeka. Wiwi. Ubu ngende mu bantu bafite umugisha ku isi. Nimubone ntebeje ubu ngende indi bantu b'amamodo mbega. Ubu ndarenze. Abagabo bangana nanjye ntibatebeza. Uzi impamvu abameze nka frigo abaringaniye cyangwa ikijerekani hano na hano hose habameze hari abasore bazi ko abanyarwanda bose bafite ikibazo ariko abanyarwanda bose abamama bacu bose bafite ikibazo kubera iki ntibarabona umumama uteye neza uretse bo gusa nibo bonyine bazi ko bameze neza urubyiruko uzi yatebeje nyina akajya yireba abona ariwe wenyine ukeye nagira ngo ufite inkuru mbi ejo bundi nawe bizaba byanze uzaba wabaye ikibido nawe kijerekani kiringaniye nawe bizaba byanze ikindi ubuzima tuvuka turirira bombo tugasaza turya intagarasoryo murazizi haro kameme ni mu cyaro mwa se ibyo nenda ntizera cyane ariko murazizi intagarasoryo zibishe nk'intoryi ni inyuma y'intoryi iyo ziriye uzumvira mu matwi niho uzumvira ntabwo uzazirya uri mutose afazari wanywa ibinini zirabishe nk'ibinini ariko umuntu akura aririra bombo agahoro buhora akarya amandazi yakura agahindura keke bakamubwira ati gabanya isukari akava ku bintu aterega ngiye ibintu biryohera n'ibikintu yohera asigaye haryoherwa n'iki isogi zikavaho intagarasoryo akazarinda yigendera turirira ubuzima kandi koko tubushake si ikosa ariko nagira nkubwire ngo ubutwiruke inyuma ni agahe gato gusa tuzajya kubaho ubuzima bw'iteka tuzajya kubaho ubuzima butarangira tuzajya kubaho ubuzima budasumbanya tuzajya kubaho ubuzima butagira ukize n'umukire rega burya ntugire ngo isi ikora ikosa hoya ni ko ubuzima buteye bugomba kuturinganiza nyine ntabwo ari ikosa mbere babyitaga nabi ubu twarabihinduye icyiciro cya mbere icya kabiri icya gatatu n'icya kane ariko wese wabigira uti ni uko nyine bigomba kugenda ariko humura mu ijuru tuzaba twitwa abana b'imana ntago bizaba bikeneye iringaniza imana ishimwe bibiri tubwira neza ngo umwami Yesu azaza tuzamureba tunyurwa Hallelujah. Mwe mwarakize ikivumu kirebera ubuntu sha mwebwe mwarakize vraiment urabona nkuri amuvandimwe yavuze ati
cyane ari giye kuhagwa Imana irantabara hari nubwo atari kuzi yagendeye mu mazi mwebwe muri bitangaza hari abantu babandi mureba hari ikigari ku mateleviziyo ntago barabona ikivu bamwe bamwe ntibarakijyamo mwe musimbukira ramukakirebesha amaso ndagira mbabwire Imana ishimwe ko tuzajya mu ijuru umunsi umwe haleluya tuzareba inyanja y'ibirahuri tuzareba Yesu mu maso tunyurwe unari nkibasuhuza ntabwo ndatangira kujya mu kibwiriza aho ya muraho neza Yesu ni umwami ariko iminota yacu ndayizi muhumure ndayizi neza nari nkibasuhuza ngo tuzabaho ubutazibaje ntimukabyibagirwe turabagenzi hano turabagenzi ndabigusabye ntukabyibagirwe umwanditsi wanditse igitabo cy'umugenzi witwa John Bunyane yaravuze ngo hari impamvu munane ngo zibutse umuntu gusa yuko azapfa impamvu munane imwe muri izo ngizo yavuze ngo ikomeye ngo niyo tuherekeje abantu kwirimbye burya uwaguhereza nka mutima metre ngo ushire mu mutima urebe buri wese yitekerezaho ndabizi neza buri wese abayibaza ati ubu nge ni ngenda harya ubu nge neza abantu nzababonara usiko duhangayikira nibyo abantu bose bazazara ukagebaza bra pastor rutasa azava kukibuyera yibaze nibyo nabyo ukabyibazaho umutware se azamuherekeza abari yasa azamvuga hikira twese tubyibazaho najya nkubwire rero ubuzima ni bugufi ni bukagushuke turabagenzi wari ugahaga washonje uri umugenzi Imana ibaho umugisha Paulo yandikiye abayura abagalatiya ibice 2:6 umurongo wa kabiri murenyemerere twihute vuba aravuga ngo mwakirirane ibibaremerera kugira ngo abariko musohoza amategeko yande ya Kristo Paulo asa nuwerekana ko mu kwikoreranira imitwaro ya kwacu aribwo buryo dufite bwo gusohoza amategeko yande ya Yesu amen noneho nkurikira neza iminota mike dusigaranye nibura wakira ikintu ngiye kukubwira ndabizi kuza gufashwa nkanjye nanjye narafashijwe Paulo yandikira abagalatiya ati bavandimwe mwakirirane ibibaremererana ibibaremereye ntimukemere ko mubyikorera umwe mubizakirane kubera ko nibwo buryo dufite gukora ibyo nibwo buryo nukugira ngo tubashe gusohoza amategeko yande ya Kristo kwera nta mwanya ibi ku bantu basomye bibiliya bamenya gutandukanya amategeko ya Mose n'amategeko ya Kristo amategeko ya Mose aravuga ngo ntugasambane ntukibe ntukifuze ntukice ujye ubaha imisabato ntukaramye ibigirwamana ya amategeko yose ariko hano Paulo ntavuze ngo kugira ngo tubashe gusohoza amategeko ya Mose oya aravuga ngo ahubwo kugira ngo tubashe gusohoza amategeko ya Kristo ese amategeko ya Yesu na yahe kuko twasomye mu butumwa bwiza bwa Yohana ibice 14 Yesu ubwe arabyivugira aravuga ati bavandimwe ni mu nkunda muzitondera amategeko yanjye nanjye nzasaba data aze aho muri tugumane Imana ishimwe cyane mbega Yesu ubwe yerekana ko kumukunda nta kundi dufite twamwereka ko tumukunda keretse gusa gusohoza amategeko ye ese amategeko ya Yesu na yahe Amen. Amategeko ya Yesu na yahe. Yohana ibice 13 umurongo wa 34. Ubutumwa bwiza bwa Yohana ibice 3 umurongo wa 34. Yaravuze ngo ndabaha itegeko rishya kandi itegeko mbaha ngiri nimukundane nkuko nabakunze. Bavandimwe iri tegeko ry'urukundo ntabwo ryigeze riba itegeko rishya. Subiremo iri tegeko ry'urukundo ntabwo ryigeze riba itegeko rishya atumva mu pastor atangiye guhakana bibiliya ahubwo ngiye kugusobanura uburyo ari rishya kubera ko Mose amategeko ye avuga ko ari abiri akubiye mu buryo bubiri yaravuze ngo ukunde Imana n'umutima wawe ukunde mugenzi wawe nk'uko ugize gute wikunda itegeko rya mbere rya Mose ryaravugaga ngo ukundishe Uwiteka umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'umutima wawe wose yewe n'imbaraga zawe zose hanyuma arakomeza ntukaramye ibigirwamana ariko itegeko rya mbere rya Mose ridutegeka kugira gute gukunda Imana no gukunda bagenzi bacu Yesu we agiye kuvuga aravuga ati ntabwo dore ngiye kubahereza itegeko rishya arangije asubiramo ngo itegeko mbaha nimukundane
nibaza ko banakumbira ati itegeko kucyo urigira rishya kubera icyo urigira rishya kandi risanzweho dore ubushya bwaryaho buri ntabwo ari ugukundana nk'ubwo mubyiyumvamo ntabwo ari ugukundana nk'uko byari bisanzwe ni ugukundana nk'uko nabakunze murumva ubushya bwashyora murumva ubushya bwaryo hari umuntu ufite bibiri y'ijambo ry'imana version ndavuga version ya bibiri y'ijambo ry'imana yego hari uyifite aba muri telefone cyane cyane iyo twagize amahirwe usanga tuzifite version ya Bible bibiri y'ijambo ry'Imana pastor ushobora kuyibona udusomere mu rwandiko rwa kabiri rwa mbere rwa Yohana ibice bibiri uhere ku murongo wa gatanu urwandiko rwa mbere rwa Yohana urwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice bibiri Reka dusome mu izina rya Yesu urukundo mbere rwa Yohana bice bibiri ngo wa gatanu haravuga ngo ariko umuntu ukurikiza iby'Imana ivuga koko urukundo rwayo ruba ruri muri we rwuzuye inacyo tumenyeraho ko turi muri yo uvuga ko agoma muri yo agomba kugenza nkuko Kristo yagenzaga shuti nkunda si itegeko rishya mbandikisha yego ahubwo ni rya kera mwari musanganywe kuva mbere na mbere yego iryo tegeko rya kera ni ryo jambo ry'Imana mwumvise nyamara kandi ni itegeko rishya bandikiye yego ukuri kwaryo kugaragarira muri Kristo rekera ngo Imana iguhe umugisha uyu ni Yohana aterega abavandimwe dore yo ndabandikiye ariko si itegeko rishya mbandikiye hati ni ryari ndi mwari musanganywe icyo yavugaga mwibuke mwebwe abo ndikubwira ndikubabwira itegeko musanzwe muzi nirihe n'iry'urukundo iryo tegeko rero sirishya ryahozeho ariko ndabizi nanone nirishya ndabizi nanone nirishya mu byukuri hari umuvandimwe twigeze guhurira ahantu nkari aba pasteur yaravuye muri Djibouti mu gihugu cya Djibouti yari umujibutien noneho ari umusilamu tuba inshuti pe ahantu twari turi twagombaga kuhamara ukwezi tuhabera inshuti twamaze kuhabera inshuti numva ntabwo nagenda namubwiye Yesu ntangira kumubwira Yesu ntangiye kumubwira Yesu nsa n'umukanguye nawe atangira kumbwiriza ngo mu musilamu hatereka ahubwo nkubwire ugomba kuba umusilamu ugomba guhindukiruka ugaturazana nabane ninjye wabitangiye buretse mbanze nkubwire ntangira kumubwira Yesu ntangira kumubwira satoya ati ahubwo buriya sultani watala ati buriya wagira gutya akomeza dukomeza muri ibyo birananirana noneho ambwira ikintu kimwe hatereka rero rutabo rwanyu munasoma rurabihishe haturuhe rutabo ati bibiliya ni igitabo kibise nturabivuze ukomeje ati kirabishya n'ukuri kw'Imana ati uzasome korowani wa sultani wa tala ati korowani ntabwo imeze uko ati ni igitabo kimeze ukuntu akomeza kumbwira ibyo ndamubwira ntumve nkubwire bibiliya ibishyite ati bibiliya bishye ati n'ikimenyimenyi irasa n'ivuguruzanya ndamubwira aho niho bibiliya iryohera bibiliya ntabwo ari inyuguti usoma bibiliya ni umwuka uhisha inyuma muri izo nyuguti turajyana bibiliya si ibyo usoma ayo ni amagambo bibiliya ahubwo ni umwuka uri muri izo nyuguti uvamo ukaguha ubuzima iyo niyo bibiliya niyo mpamvu aricyo gitabo cyonyine uwacyanditse yavuze ngo nzaba mpari nkigusobanurira nta kindi gitabo na kimwe yaba iby'imana cyangwa ibitari iby'imana uzarebe iteka ibitabo byanditswe byerekeye imana biherekezwa n'isengesho nyagasani ndakwinginze umuntu wese iki gitabo kizagwa mu maboko azabashe kwakira ihishurirwa rihishe wampaye muri iki gitabo ariko biriya ntiyisengera uzi impamvu mwuka wera we yandikishije yaravuze ngo ubwo uzayibumbura nzaba mpari kugira ngo ngusobanurire nicyo gitabo cyonyine uwacyandikishije hari kugira ngo agire gute akigusobanurire rero kukigira amakode ntacyo bimutwaye ibyo mvuga birumvikana kukigira amakode ntacyo bivuze kuko abaswa ntibakimenya abanyamubiri ntibacyumva ariko abayobowe n'umwuka bumva icyo bibiri yivuga niyo mpamvu rero Yohana arandika ati mbandikiye ikintu gishyashya ati nako mbandikiye ikintu muzi ndasa n'ukibibutsa ati kihe rya tegeko mwahoranye mbere na mbere ati rihese rya tegeko ry'urukundo ati ariko ubushyashya bwaryo bwumvikanira muri Kristo Yesu gusa Amen. Amen. Reka mbaho urugero. Nzi umuntu ibimvuga sinkabye. Nzi umuntu wanduje abandi sida.
yabanduje sida yarayirwaye arangije avuga ati nanjye nta kindi nzakora nzayanduza abandi umva bamubajije ati se kubera iki ati nge se narayiyanduje indi mpamvu ya kabiri ukundeba se ngewe ndiyanze mbega yarimo akunda abantu nkuko yikunda birumvikana icyo mvuze se kirumvikana umupapa umurwagwa unywa kanyanga unywa inzoga uzarebe uzasanga somesha ku gahunguki ntabwo akanga arimo aragakunda nkuko yikunda none se wari mariya hurase abantu banyoye inzoga cyangwa banyoye itabi nibaze ko 80% babikuye mu rugo uzi impamvu sera mubwire ati genda undomekeresha genda undomekera kandi kudomeka itabi ugomba kudomeka ukurura urabizi mwebwe muri abasirimu abagize amahirwe ugomba gushyira ku muriro ugakurura kugira ngo ritazima wakurura cyane rigashira nabwo bakagukubita ugomba gukurura gake gake mbega ugomba gushyiraho warangiza ugakururamo gake akosi kakajyamo kandi se umubajije akubwira ati no mwana wanjye ntuzanywa itabi n'iribye ariko kandi nubwo adashaka kurinywa ibyo ari kugukorera arimo aragutoza kurinywa iyo dukundanye nk'uko twikunda nta kindi twakora ni ibibi bituvamo tumvuze birumvikana ra nzi umuntu wafasha abana be umuryango we awujyana mu nzu baritwika uzi impamvu ibibazo byaramurenze depression iramurenga aravuga ati abana banjye sinkeneye ko nzabasiga gutya abajyana mu nzu bombi arabatwika barajyana ntugire ngo yarabangaga yarimo abakunda nk'uko yikunda yarimo abahana w'icyo yihaye niba njyewe nakwiyahura kukwica wowe biroroshye yumvuga birumvikana nshuti zanjye gukunda umuntu nk'uko wikunda bisobanuka neza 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 kumwe Mose yavuze ngo iryinyo rihorerwe irindi ijisho rihorerwe irindi uranyumva neza mu mategeko ya Mose nububwa nubugwari kuba wowe nagukubita urushyi wowe ntume ebyiri kubera iki ugomba kunyishyura icyo naguhaye kuko gukunda nuko nyine bimeze nuko abantu dukunda niba wanteye ubusembwa bwo kuba impumyi ijisho rimwe nawe bari gukuremo kubera iki ntabwo nagukunda birenze uko nikunda ariko urukundo rwa Yesu rwo ntabwo ari uko ruvuga rwo ruravuga ngo ndabakunda ku buryo niteguye gutanga ubuzima bwanjye ku bwanyu hanyuma icyo tuza wowe uzakuramo ni ikihe ntacyo uzakuramo ikihe ntacyo buriya kweri nta kindi ukorera ntacyo inyungu ni iyi ni ukukubona gusa turi kumwe mu bwami udafite kubora wambaye kudapfa niyo nyungu gusa amen amen sindagera mu ijuru naba mbabeshye murabona nanjye murambona mu isi nyine nta nubwo nderekwayo rwose byaba ari ibinyoma naba mbabeshye ariko njye yo soma bibiliya njye ngerageza kuyimajina Yesu mbona mu ijuru aho zabe abamarayika muri intimidation kwa intimida ni kwa kuno umuntu akureba wari utangiye gusa kukicecekera kubera ko umutinye byari byababaho ukaba uri nk'ahantu ukumuntu akavuga ikintu cyangwa akakora ikintu wajya guseka kubera ko gisekeje akakureba gatubumba nta ukubwiye kuko nyina ry'acu nyicyubahiro na Yesu nuko mbona meze abamarayika mbona bamubwira ati ariko ufite ingegera mu isi we mbega ingegera we ubwo yenda kuko babaje biratubwira ngo ni imyuka itumwa mu isi kurinda twebwe tuzagira gute tuzarako gakiza baradukorera rero nuko mutababona turanyuranyuranamo na hano barahari barabumiwe kuko atangiye gusinzira bazate buri arasinziriye kuri filimi ntamara amasaha ane ntibatumwe kuducira urubanza kandi ubu ngubu baranezere kuko njye ndi kuvuga ubutumwa bwiza uranyumva neza hanyuma rero nibaza ko iyo bagiye kwa shebuja bamubwira ati byagenze bitati duhuye n'ingegera gusa ingegera aterya niba uzazana hano bariya niba uzazana hano babatangiye kuryana inzara akabareba mu maso bakabumba ati abose atatumerera nabi bakicecekera ariko avuga ati ni hahandi twarumiwe ingegera gusa ngo we akavuga muri Luka 10:25 ngo uzi uko handitse haravuga ngo ndagushimira data nyiri ijuru n'isi
yokurungira ubugingo buhoraho utaruburobanuriye abanyacyubahiro utaburobanuriye abakomeye waburobanuriye abantu bato isuzugurwa abo gupfa abantu baciriritse nkanye ati ndagushimiye data kuko ari ko wabishatse agasanisubiramo amagambo Pawulo yanditse yandikira Abakorinto igice cya mbere umurongo wa 26 aravuga ngo muzirikane guhamagarwa kwanyu ngo kuko abanyacyubahiro bahamagawe batari benshi abifura bahamagawe batari nyinshi abize Harvard bahamagawe si benshi abize muri Amerika bahamagawe si benshi ariko abambara inkweto zicitse bahamagawe ni benshi sinkubwiye ngo ntuzazigure nubona ifaranga uzabeho Imana icyamika ziguha ariko nagira nkwibutse ko abahamagawe bicyubahiro bakomeye ntagari benshi amen ngo Yesu bamubwira ati duhuye mwisi duhuye n'ingegera hariya yarambe harya ngura ni uzazana aravuga ati data ndagushimiye ahubwo kuko nubundi abone bo wahamagaye inyunga gufitemo ni iyihe ukubireba ubona atari igihombo namubwira nti kabisa warahombye njyewe nawe sintinya kubivuga njyewe nawe aravuga ati ivuge wowe ntacyo njyewe aho yadukuye ndahazi nyabu nasha Imana ishimwe cyane abo nibo yahamagaye nyine urukundo abureba n'isi kavuga ngo aba ntacyo bamaze hari abantu ureba ukavuga ngo isi aba ngaba ntacyo bamaze Yesu igitangaza cyose yakoraga nge nkibona mu buntu yigeze kwambuka muri Matayo 18 ngo yambuka inyanja y'Igenezareti ngo ageze mu nyanja umurabura inyanjira zukuka nka yayindi muvandimwe yatubwiraga abantu baravuga ati karabaye turapfuye Petero amukangura ntiyamukanguriye kubakiza yamukanguriye kuvuga ngo basi tubwire ngo Star Vista tugende neza basi dushyire ikimenyetso cyo kugenda kuko yambwiye ati turapfuye ikibabaje nuko mbona utabyitayeho gupfa ko turagenda n'ubundi nta urubuza rwaje ariko ntunabyitayeho yenda wowe nabonye ugendera hejuru y'inyanja mukanyura uradusiga ugende ariko se ko basi dusezere nk'abakristo basi ngo acyaha inyanja igira gute iratuza n'ikimenyimenyi ngo baratangaye ati ariko se uyu we n'inyabake bikwereka ko batari biteguye gukora uyu ninde ariko nimira baburyira guturiza izo ntambara zose ngo zari zigamije ikintu kimwe gusa ngo kugera hakurya ngo abone uko akiza abagabo babiri ngo bari basigaye batuye mu irimbi nicyo cyari kimujyane gusa abagabo babiri bari batuye mu irimbi ngo ku buryo n'abantu umva abantu icyo babakoreye kimwe cyonyine ni ukuvuga ngo iyi nzira turayisibye ntituzongera kuyinyuramo tuzajya duca indi nzira mbega bari batuye mu marimbi nk'abapfuye kera nabo Yesu yaje gushaka urumva yakungukamo iki wowe mu byukuri uyu ngukama iki hari abagira imitekerereze ipfuye ngo amaturo ngo burase sintura uzi ko ntacyo dufite ataduhaye ntacyo dufite tutamukesha urukundo rwe Imana ishimwe cyane urukundo ndabahitegeko rishya itegeko nirihe ngo mukundane nkuko nabakunze amen nimugire ngo natanye none si ibyo bihuriye he n'ukwizera nuko kwizera kubaho kudafite icyo kumaze keretse gusa iyo gukoreye mu rukundo ntagari ngewe Abagalatiya ibice bitanu umurongo wa gatandatu Abagalatiya ibice bitanu umurongo wa gatandatu reka mpabasomere kuri be nkira ngo nihute haravuga ngo niko Pawulo yandikira Abagalatiya ati ahubwo ikigira icyo kimaze ni ukwizera gukorera mu rukundo dore ikintu ikigira icyo kimaze ni ukwizera gusa dufite gukorera mu rukundo Pawulo yaranditse aravuga ngo yandikira Abakorinto ibice 13 aravuga ngo niyo nagira kwizera ngo nkavuga indimi nk'iz'abamarayika ngo niyo nagira kwizera nkamanura ijuru nkakora ibitangaza ngo ariko ntagira urukundo ntacyo naba ndicyo nshuti yanjye ntabwo igifite agaciro ari uruko ari ukwizera nabahaye urugero rwa Cristiano Ronaldo nawe ubwe yivuga ko yari afite kugira gute kwizera yumva ko azakira nabahaye urugero rwa Messi n'abandi na ba Obama buryo umuntu wa mbere wamuciye intege aca intege Obama agiye kuba perezida n'umugore we yaramubwiye ati muvandimwe jya umenya nawe uri we ntukireshese ibyo ni ukugondoza Imana umugore wawe bari bariganya bati muvandimwe Obama byonyine kuburi senateri birahagije jya wimenya iwanyu ni muri Kenya uri umukikuyu jya wimenya nshuti yanjye twakuriye muri Indonesia jya wimenya harya ubukwere kuba senateri ntibiguhagije
Nshuti yanjye ariko undi yarafite ibyo yiyumvamo. Nagira mbabwire uko kwizera ntacyo ni kwiza. Ariko duri kigira icyo kimara. Ni ukwizera gusa rwakoreye mu rukundo rw'Imana. Amen. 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 Abatesalonike ibice bitanu umurongo wa munani. Ndondasoza tuzongera dukomeza. Abatesalonike ibice bitanu umurongo wa munani. Paulo yaravuze aravuga ngo dore icyo mbasaba ngo nimwambare kwizera n'urukundo ngo bibabere icyuma gikingira igituza. Burya Paulo yandikira aba Efeso ibice bitandatu avuga intwaro z'umwuka, yarazivuze gusa intwaro z'umwuka avuga ko kwizera ariko dutwara nk'ingabo tuzimisha imyambi. Ariko handi ntabwo kwizera kuvuga konyine, aravuga ngo burya kwizera iyo gufatanije mbega ni nk'impanga ebyiri, ni ibintu bihuje, ni ikintu kimwe. Kwizera ntacyo kumara iyo guhagaze konyine, ariko kwizera kwakoreye mu rukundo niko kugira icyo kumara. Amen. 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 Ndabasabiye ngo Imana ibaho kwizera ariko nyako gukorera mu rukundo. Kugira ngo mubyumve munyemere dusoze dusoma basi muri Yakobo ibice 2 umurongo wa 14. Pastor wongere udusomere. Yakobo ibice 2 umurongo wa 14 tugeze ku murongo wa 17. Cyangwa Bibiliya yera iyo hariho hose. Yakobo ibice 2 Yakobo ibice 2 murongo wa 14. Mbese bene data byavura iki niba umuntu avuga yuko afite kwizera nyamara akaba ari nta mirimo akora? Bene uko kwizera kwabasha kumukiza? Cyangwa se hagira mwene data w'umugabo cyangwa w'umugore wambaye ubusa kandi akaba abuze ibyo kurya by'iminsi yose, maze umwe muri mwe akamubwira ati genda amahoro ususuruke uhage ariko ntamuhe iby'umubiri ukennye, byavura iki? Uko niko no kwizera iyo kudafite imirimo ahubwo kuri konyine kuba gupfuye. Naho Imana iguha umugisha. Mu by'ukuri urukundo ni iki? Urukundo Bibiliya ntirutandukanya na busa, yerekana urukundo normaluma. Urukundo reka tuvuge ngo ntirubaho, ahubwo urukundo ni ibikorwa byarwo. Yego, iyo uvuze ngo ngewe nkunda Imana wikwiri kubivuga, ahubwo gukunda Imana barabyerekana. Yego, kuvuga ngo nkunda uriya mugore wanjye ntabwo nirirwa mbivuga, ahubwo ndabimwereka. Yego, ibyo mvuga birumvikana? Yego, twese turabyemeranya. Urukundo ntago ari kujya hariya ku kivungo ndakiguhaye. Oya, ikivu ntibagitanga, wagitanga ute se? Ibyo ni imitwe. Urukundo ni mugani wawundi upendo ni vitendo. Urukundo ni ibikorwa, ni kimenyimenyi. Yesu ntabwo yatubwiye ngo ndabakunda, yarapfuye ahubwo arabyerekana. Ntabwo ari kwa kundi ngo ndagukunda nzapfeje. Oya, yarapfuye yerekana ko adukunda, si ibitekerezo, yarapfuye. Amen. Bibiliya nakunze kwivuga ngo burya kuzuka si uko yatinyaga urupfu gusa. Oya, ngo ahubwo urupfu rwe rwatubereye icyungo ngo azuka vuba vuba kugira ngo dutsindishirize. Nubwo kuzuka si ukugira ngo mvuge ngo ikize Imana ishimwe cyane, muri make yakavuze ngo gupfa nk'abandi ntacyo bitwaye, ariko kuzuka gufite umumaro vuba vuba. Kubera iki? Ninzuka nzabatsindishiriza, urukundo rwanjye nzakomeza ndwerekane muri mwebwe. Rero kwizera Yesu ntabwo ari nibyo koko. Niba waramwatuje akanwa ngo ndakwakiriye, uri umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye, wagize neza cyane, niyo ntambwe irenze izindi, washizeho fondasiyo pe. Ariko nibigarukiraho uratubesha, n'ukuri kw'Imana. Uko kwizera kuzapfa, ni nk'umwana wavutse ntibamwoze, ntibamuhereze ibere, agakomeza akaba ngo yavutse, ntamara iminota, ntamara akanya, arapfa kandi yavutse. Kugira ngo kwizera kwe gukomeze kubaho, kuba warakiriye Yesu nibyo, kuba waramwatuye nk'umwami n'umukiza nibyo, wakoze ibikwiriye gukorwa, ariko ntibigarukiraho. Paulo yaravuze na Petero ngo dukurira muri we, tugakurira mu kwizera. Dukura dute rero? Gukura ni ukugenda tuba nkawe, ni ukugenda tumera nk'uko ameze. Kwa kwizera tumufitemo gutuma tugenda tugira ingeso nkize. Ingeso zese ni izi? Ni urukundo. Urukundo ni iki? Ni ibikorwa. Ibikorwa ni iki? Urabona hari abantu burya babaho mu buzima bumva ko ibintu bitabareba. Ndabaha urugero. Urabona Paulo yanditse ngo mwakirane ibibaremerera ngo nibwo muzaba mubasha kwerekana urukundo rwa Kristo.
Yego. Hanyuma Yakobo aravuga ati bavandimwe mwe kutubeshya na kwizera. Ngo ni gute mwene so yaba yambaye ubusa ukamubwira ngo genda ususurukirwe ntacyo muhaye ukavuga ngo ugiye kumusengera uko kwizera ntikubaho. Oya, ahubwo kwizera nyako kugaragazwa n'imirimo. Imirimo mvuga niye ni imirimo koko ivuye mu rukundo mukora. Burya mwerekana ngo kwizera kwacu ni kuzima. Nibyo Paulo yandikiye rero Abagalatiya aravuga ngo ikigira icyo kimaze. So kwizera kukora ibitangaza ahubwo ni ukwizera gukorera mu rukundo. Imana ishimwe cyane. Uko kwizera kubukuhe rero. Urabona nk'ubu ngubu mvuze ngo mwakirane ibibaremerera. Mujye mwikorerana imitwaro, musangira ibyo mufite. Ubu hari abantu bahite bareba abandi. Ndabizi neza. Ati Imana yamudutumyeho. Ura mupasera ryanu w'ikigari namutubwirire. We yivanyemo deje. Uzi impamvu arumva ntacyo afite yatanga. Ubungu njya mbibona mu rusengero iyo dutangiye kwitanga hari abantu baremererwa nuko dutinda. Uzi impamvu turavuga ngo dukeneye miliyoni yende eshatu. Ati miliyoni eshatu ati agahita abaza abagabo bo mu rusengero ati Clarisse buri aratangiye ebyiri ariko ya imwe n'igice hanyuma mama pasta aratanga imwe hasigaye senkisa twavuze eshatu ubwo ntihasigaye 500. Hanyuma kareba ati nuriya mugabo wazanye na bari bashitsi nawe aratangiye imwe n'igice ahubwo turasagura. Amafaranga se ntabonetse kandi yose aya atanze ntabwo araye n'ayabandi yose yayatanze ahubwo agasigara aremererwa kuki batagira avuga ngo tugende. Ariko bagize bavuze vuba ahubwo akajya kureba kugira ngo nagutere isoni kutavuga vuba ariko kutavuga vuba. Hari abantu bazi ko iyo tuvuze gutanga no gukora n'urukundo rwo rutabareba n'Imana irabizi ntacyo mfite nakizi Imana ishimwe cyane. Urumva n'Imana irabizi njyewe ntacyo mfite. Nshuti yanjye gutanga si ubwinshi ni umutima. Amen. Icya kabiri gutanga si abantu duha n'Imana. Haleluya, haleluya. Njya nibaza ko mu ijuru tuzabona umuntu umwe ubwo bazahamagara abantu bitanze kuruta abandi mu isi bakoze ku mutima w'Imana. Uwa mbere ni umukecuru Yesu atavuze izina wanditse muri Luka ngwino wegere. Icyo gihe Imana ishimwe ntago azaba ari umukecuru azaba ari inkumi. Tubona aregereye tumbaza ati oya yatanze angahe noneho mwakabyara oya yatanze angahe tujya tubwira ati uraya arameze nka Bill Gates mu gihe cye pe yatanze angahe. Yesu yagiye ati yatanze amakuta abiri ni nk'ibiceri bya veni by'iki gihe. Tuvuga ati ariko uziko Yesu naza uziko nawe ajya agira urwenya wana ubura n'insenya zo mu ijuru arimo araturyohereza tugire ngo arimo araturyohereza amakuta abiri yagura bombo se ati uyu niyo yatanze. Twese bati ushaka kuvuga iki? Ati impamvu ni uko yatanze ibyo afite byose kandi abitanga bikuye ku mutima abihereza Imana ireba umutima. Haleluya. Njya nkunda kubwira urubyiruko iyo tubuze kwitanga no gutanga bo bavamo babese Imana nayo irabizi hari akazi ngira se ariko uzamurebe ntajya bura yoro. MTN ni igicucu yaramenye ko ayo majana yungura igushyiraho iminota 20 upfa kuba uri munsi y'imyaka 20 ngira ngo ni 5 yoro iminota 20 vuga paka mu gitondo ijana kwa MTN itarigaya. Imana nayo ntabwo igusaba byinshi igusaba ibyo ufite kandi kigusaba si ibintu ni umutima w'urukundo kubera kwizera ufite. Satani ni umugome iyo atangiye kukubwira kudafasha akwereka uburyo ibyo ufite ari biki ariko ubu kweri uyu munamuha igihumbi kweri igihumbi wese kukifite kutakijugunye wowe waragifite kandi umwuka arakubwira kugitanga kutakijugunye. Ubukristo bw'ubu sinzi uko bwabaye. Kera nigeze kujya ahantu umuntu azi Imana icyayi cyamukari kitagira isukari akajya mbwira ati muvandimwe niki kandi wava mu nzu yanjye utagize icyunywa ntugire ngo yanteraga imbabazi ntayo nari mfite nanjye yarabibonaga ko ntayo naba ntayo ufite. Burya hari uwo wahanga utera impuhwe hari abantu bazi gutera ka psikoloji akagucunga ati ni nkimuha akakibihirwamo kabiri arasiga isukari urumva oya ntabwo yari iyo psikoloji pe yarabiribaga mbwira ati wigenda sinzi uko biramugoye ajya inyuma ajya imbere aragaruka munazanye ka mukaru katagira isukari ibeshe se ugenda utakanyoye urakanywa tu kanywa amasaha abiri ariko urakanywa
ugatinda rugiye kwamara trantu kamara isaha kubera icyayi cyamukara uzo kuno kibiha namwe murabize nako kagisomaho kumwe kakumwe Yesu yanwa gasepongo nyine borobohora kakinyu nicyafite namwe bwe muri abasirimu harabazi wanyu bagataba tariye ngo ntimwamatetse amasose wowe uraburarasa ibyo utiyimye ntukabyimye mugenzi wawe nyine mategeko ya Mose cuti zanye muvane imitekerereze mibi dukundana urukundo nyarwo kandi twerekane kwizera kwacu mu bikorwa Imana ishimwe cyane twerekane kwizera kwacu mu bikorwa na mukene n'umudafite icyatanga na udafite icyo yahesha mundi mugisha ntacyo oya na numwe udafite amafaranga arahinga udahinga aracuruza udacuruza n'umushomeri ariko subaye hutubundi mureke twerekane urukundo rwacu mu bikorwa apana mu magambo niba ari imana dukorera niba ari imana twereka ariko niba ari abantu ugira isoni nyine kuko natwe tuzagukoza isoni abantu kandi mvuga abantu ugire ngo nabantu b'ikigali nabikarungi uragira ngo rero ndabatinya oya twebwe ugende umusura umushyira udushyimbo mu gitondo usange inkuru ya gusanza ariko buriya mukamwezi abona nge ndi umutindi kwe yanzaniye utu udutoborwa twibishyimbo abona nge mbibuze ntacyo niwibuka ko ari umuntu ndabiza umutima ujajanjagurika ariko nibuzi ko akundanye nkuko Yesu abivuga humura amen amen uretse nabantu nabamarika nahoze mbabwira ngo nibaza kwa mukozi isoni bakamubwira ariko bariya nibuzazana bariya nibuzazana bariya niba twiba mwisi nibaza kwa bamarika bazaducunga vure mbavuga ati sha ndabazi bariya bakunda zahabu mucungizi zahabu nimba taza kuzitwara bazijyana hese Yesu warabiza dufite ikize urukundo rwe ntituma tureka urukundo rwe ntituma tureka cuti zanjye ndasoje mureke dukundana urukundo rw'ukuri muranyemerera urukundo rw'ukuri urukundo rwo mu bikorwa urukundo rusurana urukundo rumenya hutaha hari umuntu yendo wabumaze hano kandi tugira abantu bakomereka nabo nabyo si urukundo ngewe amakarite hano marereza masinyazi ntuye muri gishita nta urangeraho ninde suzaho ntaha ugasanga wararakawikorera abantu wese ugiyeze kwa kwandi nande ko ariyo yayo tugira abantu bahora bishuza ibyo badatanga hano ntabwo ubundi twakagombye kurusanya gutanga ntiturusanye gusaka usaba no kwakira niba bataragusura ntacyo bitwaye ngewe murambona njye nanga abantu ugiye ngo pase ngo kandi ngiye ngusiye gatatu ngo we ntabwo uraza ntiwarangurizaga se warangurizaga ngo nkwishyure niba byari bikuri mukomeza wari wageze asishuro za Yesu komeza kandi niba nawe nagusura sura abandi niba bikubikora wumva bikunze wimbara ngo ibaye gatatu ibyo byundi ubyibukira iki komeza nanjye nzakubwira ngo nkubwirije gatanu urambwiriza na rimwe se njyese sinkubwirije gatanu wari wambwiriza na rimwe wowe buri wese afite impano ye tanga mureke tuzigaburirane amen amen tugira abantu bankomwa hato nukuri kw'Imana ugasanga yarabyimbye ngo ku itariki ya karindwi ngo z'ukwezi kwa gatatu ngo byari 2018 ngo pastor ngo wanyuzeho utansuhuje ibaze yarabibitse navuga yarabyimbye se kutakiboneka mu bana mboneka se hariya mboneka ubwo yarakomeretse yewe ngo byagenze bute ngo wanyuzeho ngo ari saa 3:45 ngo ubwo agahita yigendera nanze kuvuga itorero agatajya muri juru church yagera muri joroho muri juru church agasanga pastor we ntanasuhuza abakristo yagera ati reka nsubireyo akagaruka hano ukabona nyine yaramwaye kubera ko muri juru church n'abesiko tuba bariyo ntapfa kugusuhuza none uriya we niba uruwanjye kwajya asengera twavuganye reka nisubirire mu isi church mureke
twereke ibintu by'ubwana, tugaburirane impano z'Imana, tugaburirane urukundo rw'Imana, twerekane kwizera kwacu mu rukundo, n'abatubonye bazadukurikira nshuti zanjye. Yesu yaravuze ngo nimukunda nibwo bazemera ko muri abigishwa banjye. Nabwo ari ibyanditswe byinshi oya, nabwo ari ibitangaza dukora oya, ikizabemeza mu mutima bakavuga ngo bari abantu n'abigishwa ba Yesu ni urukundo rwagaragariye mu bishyimbo, rwagaragariye mu gusurana, rwagaragariye mu kwemerana, rwagaragariye mu kubabarirana, rwagaragariye mu kuzi wawe ukazi wanjye mu koroshya ubuzima. Ngizerekana ko turi abigishwa ba Yesu, turirira ibikomeye twibagiwe ibiri mu buzima. Wakubwira abantu birirwa basanga mana nanjye nyerekana, waravuze ngo utwerekane icyerekana uwo mwuka mana atsi impano yawe muri njye. Imwe na rimwe tugashaka impano z'umwuka tukanazihata, tukanazihata. Yenda nyiramwiza ni ujye uvuga mu ndi mukumva, waravuze ngo rabababa nawe ati nyagasaniwe undebe rabababa kugira kuko abizihase. Mfite umuntu azibagire ngo kanamubwiye ko ubuhamya bwe nzabutwara pe uru rugero narabwiye nyihanganira nzaruvuga inshuro nyinshi si urwanjye ariko nzaruvuga. Twarabyemeranijeho. Yarambwiye ati rimwe ngo yari ahantu abantu bagakunda guhanura, nawe nyine ageraho yumva akunze guhanura. Ngo rimwe asenga aravuga, arasenga arangije ngumva Uwiteka uko avuze, arangije kubitusha ati toka Uwiteka wahehe toka ibyo utangiye ni ibiki? We ubwe yibwira nyine yarimo asenga ati umva arasenga mana ndakomeye, arasenga mana umva ko Uwiteka avuze ati Uwiteka toka hapa ibyo bivanye he? Reka nkubwire ni twe kurarikira ibikomeye. Ubuzima buri mu byoroshye, ubuzima buri mu duto, ubuzima buri mu guseka, ubuzima buri mu guhura tukaganira. Ibyo ufite humura niho hamagawe kuba umwe. Imana irabizi ko ari ukumeze. Tanga uwuriwe, tanga urukundo, erekana, emera Imana ikorere mu buzima bwawe. Imana ishimwe cyane. Believers center ntabwo bazatwemerera ko tuvuga ibihambaye, bazatwemerera mu rukundo. Icyo ni kisibuze cyonyo hano ku kibuye, ni kisibuze ikigari, ni kisibuze mu Bwongereza, ni kisibuze. Amen, amen. Njye nifuza uziko nyangeraho njye mbwira abantu aranjye bango mana avugana nanjye, mana avugana nanjye. Reka nkubwire uburyo Imana ivugana nawe. Urashaka kumva ijwi ry'Imana? Uzakora uhembwe hanyuma ufata amafaranga, mana vugana nanjye. Aya mafaranga nyashyire nde? Wari wumva ijwi ry'Imana? Ayo mashyi si ukwemera, ni nko kuvuga ati toka hapo. Ayo mashyi rwose ndabize bati umva pasiteri wana ariko mani pasiteri uvuze ngo iki mana? Ngo nagize gute? Izarorere. Bamwe bavuga ngo tubwire mana mbwira nzajya mu ijuru sinzajyayo, mana mbwira ni muri Amerika ni mu Bwongereza. Ntizavuga, uzabyuke mu gitondo uyibwire ngo uyu munsi ninde mpfubye iriza marira menshi, mana ngo imenye kuri Imana. Ndakubwiza ukuri uzumva Imana ivuga. Urifuza kumva ijwi ry'Imana? Nuko dutangira ubundi, nuko dutangira. Wari wabyuka n'umunsi umwe ngo wibaze ngo kuri uyu mugisha umpaye ninde muntu nanezeza, ninde muntu umaze igihe asenga ngo ngena ubwo dukorana nayo, ubwo nkorana nawe, ninde uyu munsi watuma amenya kuri Imana akaruhuka mu mutima akavuga kuri Imana? Imana ntikiboneka. Turasenga, reka dusenga nabi. Ntacyo ndi umushyitsi, nimunamvuga nabi se nzagaruka ryari? Ndamaze niba nanatinze. Ubu urumva koko bati nyine ni Abanyakigali baratinda, yadutindije. Ntacyo, nonese murantwara iki? Reka nongereho umunota umwe wonyine hanyuma nsoze, sibyo? Murabinyemerera? Yego. Reka nongereho umunota umwe wonyine. Imana ishimwe cyane. Hari abantu bajya nura muri iyi minsi irindwi, iyi irindwi uzasanga atari twe, habayemo verbe yitwa twe gusa twigoragoje. Ngewe Mana unyibuke, undebe, untabare, ungirire neza, unkoreho. Hari undi mwumvisemo? Ni uguhindura inshinga gusa.
kandi zose otudumwa ngewe mana ndebe ibuka iminsi wambwiye ibuka ya masezerano nyagasani ye harabonzi ibimvuga sinkabize nzi yakunze umugabo aramukunda umuhungu ari umukobwa noneho umuhungu akabona yikunda yundi burana abahungu babi nabo bazi gufata abana bose nkababo bana bose kimwe oya abahungu nabo ni babi mwizina rya Yesu ukwavugisha Clarisse ni kwavugisha Solange ni kwavugisha Mimi ba Mimi rero bo usho gusanga imitima ye ivuga ati nyagasani mana nakomereza aho mana nakomereza kumbe ni kugenda ufata abana bose kimwe si byiza hanyuma arasenga amenye ko uwo musore ashobora kuba afite undi mukobwa akunda afata iminsi itatu yo gusenga ndamwica ave mwisi agende kurahisi itaza imisozi kandi arimo arigiriza kandi arimo arasenga bene ayo masengesho ntacyo uretse mvuge ngo ukira nta nubwo nagera kuri iparafu urukundo cuti zanjye urukundo nukivuge wenyine jya wibuka nabandi rega si wowe wenyine ubuze amafaranga hari nabandi bayabuze si wowe wenyine mpfubye turabisangiye ahubwo urabiharaye hari mpfubye zitabiharaye Harujo ndi wambwira gatere pastor wambonye rero wambonye pe nuko wera amaze gupfusha papa we ambwira ati ntumbonye ntumbonye murabona ngiye nyine ndamureba mbona ntabwo yakomereka nti nkubona ikize uba uri umu AE ufite nyoko ngo wabonye ikize twebwe twaramaramaje turabaziru 00 wora cyafite mama ngo wambonye ikize urabihara yahubwo nyine ntiyakomereka yabonaga ko tumutuganira rero nukaje hariya ngo mana ngo urambona ngo narapfuye ngo ndi mpfubye harabaye mpfubye imbere yawe bababaye ivane hamaso utekereze mu rukundo wirebe mu rukundo wumva urukundo imana ishimwe cyane urukundo rurabyibusha urukundo rurakuza urukundo imana ishimwe cyane ruza n'ubuzima ibishyimbo bigatera umubyibuho urukundo ruza n'ubuzima dodo zigatera kutagata urukundo ruza n'ubuzima ubuzima ukagira icyanga atari ukufite byinshi reka soreze gukuru kigeze kuntangaza ni inkuru y'ukuri nayibwiye n'umupastor n'inshuti yanjye nahoze mubwira abavandimwe nimugoroba yitwa Kayitare yari afite umwana umwe yitwa Gakiza n'agatangaza akaba umwana utangaje nyine ngo rimwe yari mu gikoni na nyina noneho arimo nyina arimo ateka arateka hanyuma agatangaza uwo imyotsi iramwica mu maso imwishe akumva yasohoka ariko nanone ntashaka gusiga nyina mu gikoni biramubihira rero arangije abwira mama we ngo ariko mama ngo ngiye mbwize ukuri ngo iyi myotsi yarakijijwe noneho nyina aramureba ati genda ubaze so siwe pastori genda ubaze so haragenda papa ngize ukuri iyi myotsi yarakijijwe ngati imyotsi ati kubera iki ati none se kwijya mu ijuru undati ati no se kwijya mu ijuru ato ya urumva buriya ntigerayo ntiyago ariko bimeze yigeze mu kirere iragira gutya agerageza kumusobanurira igitumye azana ku gakuru dufite abantu bahora basenga dufite abantu basa n'abajya mu ijuru wabareba kabisa barazamuka ariko mu by'ukuri batazagerayo uzi impamvu wikwiri kubashakisha ahandi bararyana mu maso barazibiranya ubuzima bwabo ntushobora kubana nabo nubwo ubona bafite icyerekezo kigana mu ijuru amaso yawe ntiyihanganira kubareba amazuru yawe ntiyihanganira kugumana nabo impumuro yabo ntabwo ari yayindi Pawulo yavuze ngo twebweho turi impumuro nziza mu bubaha Imana n'abatayubaha turi kujyana ntiwabaho bari ntiwakwihangana ubuzima bwabo burapfukirana nshuti yanjye ntitukaba Kristo nk'imyotsi kandi burya si ukuvuga kuzi Bibiliya si ukuririmba si ugusimbuka ubuzima bwo kwizera bugaragarira mu rukundo Imana ibaha umugisha Imana ibagirire neza Yesu abarebe neza amen.